Allô? Oui. Allô? Neza. Ndahari ariko. Bakubwira njyewe. Nanjye nuko gusa ndagusura uyu munsi. Hari ikibazo? Yego. Agakoko. Inkoko shawe. Merci. Yego murakoze cyane. Papa mucyo ndamubeshya gutera. Aha. Ndakibonye. Chérie. Tabane. Fresh. Meze neza. Subize se. Abundi buri mu biki. Ndi kuri fesi. Ese. Mbito. Sawa. Reka muzarira akantu. Kirakuba wagira ngo warubizi. Bambizi. Nicyo ukundira. Muzana amazi ngo. Mwaye ibiyoga byinshi hango yari inanyishe. Bambizi reka. Hango yari inyishe rwose. Merci. Ariko rero nzayiranyishe niba hari nk'imbuto zihari wandera kabisa. Numva nenzara ndi nayo. Nawe ndetse uzuguheruka kurya curundi. Suko se sha. Wishinga kunywa. Wow. Igitoki cyiza kivanye hera ugiye. Ni isoko. Reba sha ewa nambanye aho umuhinzi yavanye ni kabisa. Yego. Mbashiri. Rero ngubu kubona ameze gutya ntabwo utse n'ikibazo. Ngo Mama mizina ngo ararwararenge byatari. Ubu tuvugana bishobotse nakwitegura nk'abantu. Aisho. Nukuri. Agwamagaye ngo ararwaye. Kuri ngo ameze n'abararenge ari kubyumva. Sibwo twavuganaga ari muzima. Yego kuba nanjye birambuye. Ushaka kujya kumureba. Kandi ubwo nyine waba no kundafata no ku mafaranga nyine. Ahubwo gira ntabwo kwese umva gira vumugere. Nukuri. Noneho tunganya vuba amafaranga ndayagura baza gutunganya gira vuba. Yego koze. Kangire vuba. Kanjya kwisurira sheri nawe. Uyu mugabo ninda.
Se ko ndi wambaye neza rero sibonye ufite urugendo ndabifite umva rero wite ku rugo ndagiye nyine nshobora kandi nshobora no gutinda sawa rero bye mama wite ku rugo uragiye reka nze nanjye gukososha Betty karame ndame genda urebe hahandi babika kuponga inzo nembe nicirinza okay wayizanye hapa mu cyawe cyangwa cy'icyaha ikibazo ariko dufite ubwoya bwiza rero ukuntu ufite n'amaguru meza buriya natwe abagabo tujya tuba beza ntabwo ari mwe muba mwiza gusa umucyo cyangwa se serivisi shaka unzaho serivisi se nta kibazo ariko ikintu cyose wifuza muri Grazie. Sua bene ci non. Dai, Angel gusaba serivisi nta kibazo soko nteye barakubeshya ese noneho nzamugira gute da aha nyine urebye ndagukunda nkunda se supanete niyo ivuyemo ndagukunda